نعم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا أما بعد شمئيكو زو يسنجز بجيزني بجاء الله سبحانه وتعالى مهربا زب جاء الله سبحانه وتعالى biba ku ntungamuhamadi inshuro allahu ari wasalame we n'abiwe n'abamukurikiye n'abazamukurikira kuzageza mu buzima bwabo bwa nyuma inyuma hari umuvandimwe wahereza ikibazo abaza ku bijyanye n'umukino wa rodo amapine wa rodo cyangwa se amadayisi eee bikinwa hifashishijwe urubaho ba kubitaho akantu cyangwa se bajugunyaho kariya kantu ka kaba gakoze nka kibe kanditseho imibare itandukanye gatandatu kane gatanu gatatu kumanura kugeza kuri rimwe mukino witwa rodo mu ndimi z'icyarabu bawita anarude cyangwa se anarudashir yibazaga kuri uyu mukino igihe ntabujije umuntu gukora ibyo imana yamutegetse igihe nta rusimbi rurimo igihe nta bindi bujijwe bijyanye na wo itegeko ryawo nakwifashisha gusubiza iki kibazo n'amagambo y'abamenyi harimo amagambo cyangwa se igisubizo cyasubijwe na shefu محمد ابن صالح العثيمين نا شيخنا عبد العزيز ابن عبد الله ابن باز رحمة الله عليهم همنا الشيخ الألباني نديني فشيشيجي مبامين يوتيريهو نا مقامبو يفوزونا الشيخ السليمان الروحيلي، الشيخ سليماني suleymane aruhayiriye asubiza kino kibazo yerekanye ibintu bitanu bikwiye ko umuntu amenya ariko abanza kugaragaza yuko muri bino bihe bya nyuma abantu kubera kugira umwanya mwinshi wo gufisha ubusa no kutita ku gihe cyabo kiri kurangira bahagombye gukora cyane kugira ngo bagire impamba y'uko bari mu kaga gakomeye cyane ubu rero iyi mikino waba wukinira kuri ku bikoresho bya eeeelekitoroni cyangwa se uwukina nk'ibisanzwe ibyo byose turabireberaho inshara sheke yaravuze nshaka Suleyman ruhayiri no rwose ariko na mbere yuko nsubiza twabiganiyeho cyane shefu ibintu twabiganiyeho cyane ahangaha mu isoko mwirirwa muri kubikina twabiganiyeho cyane nta kintu mu mubihinduraho usibye wenda guseka n'icyo ariko twabiganiyeho nziwo twabivuzeho cyane izi mpaka rero mwagombye kuzigabanya bisa kubera ko nta ndakeka nta kintu kirimo kizima shefu yaravuze ngo alasuru fili ara ab mu bahuni iri amasitufu na noneho agaragaza isitifu na biru umoru yabuze ibintu bitanu yari avuze ngo ubundi urujine cyangwa se ubusanzwe mu mikino abantu bakina cyangwa se kuba umuntu yakina ikintu runaka nuko ni mubaho ni ibintu byemewe akurikirari kurangiza isomo barabona umvakanwa haka ngaka bagahita birukanka bitewe na rawo n'aya marangamutima yaba yari mu bituza byabo shehi yaravuze ngo orojine cyangwa se ubusanzwe kuba umuntu yakina cyangwa se imikino ubusanzwe ni ikintu cyemewe keretse iyo habonetse ibintu bitanu iyo habonetse ibintu bitanu icyo gihe uwo mukino uba wabaye haramuna irabuze ngo ikintu cya mbere madara anasu arata harimiheye n'igihe umukino hari dalil iwubuza ubwawo iyo umukino runaka habonetse dalil iwubuza ubwawo icyo gihe uwo mukino uba wabaye uba wabaye haramu kiba cyabaye ikizira iyo hari daliri ihubuza ubwawo ntanga twatanga urugero tugiye kuri uyu mukino ubwawo wa anarde wa rodo cyangwa se amadayisi urasanga hari dalili dalil kunuwe imaana muhammadi sall allah alaihi wasallama iwubuza ubwawo buco jyanjite ni hadiisi orayishaaka araja mukitabu ca iumuslim صahihu muslim aho yavuga kwijaanya nimi kino arebe hadis يفوي سليمان عن سليمان ابن بريدة عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من لعب بالنردشير فكأنما صبغ يده في لحم خنزير ودمه أن محمد صلى الله عليه وسلم يلفظ أنه أمون لودو agakaraba akaraba kariya kadasi agakorakora muri kariya gacupa akubita hasi cyangwa se amena hasi kugira ngo mubare ashaka ugezweho ngo uwo nguwo azaba ameze nk'aho ari gufata intoki ze akazinjiza mu nyama z'ingurube n'amaraso yazo iri hadisi kwa musirimu ntabwo ari amagambo yanyu ureba iyi hadisi mu miryango uvuga ibintu by'imikino cyangwa se mu muryango uvuga ngo leibu benaradashiri iri hadisi ni ukuvuga ngo uyu mukino ubwawo dukeneye kuri iyi hadisi ntabwo umwimeramani afite izindi mpaka hadisi rero ntabwo ari imwe urajya kureba hadisi ya kabiri yakire na abudawudu n'abandi yavuye kwa abimusa alashari inmwe imaana muhammadi sol allahu alehi wasalam yaravuze ngu man laciba binard faqad casa allaha warasulahu ngu muntu uzatina ludu awasemadayise ngu nguwo azaba yigometse kuri allah n'intumwa ye r izi hadithi uko areebyiri ziraduhagirije kwitongera kiriya kinu icyaka kabiri sheke yavuze yiravuze ati madarari piyasu soheho arataharimihi ngo umukino uwo ariwo wose ibigerekeranye cyangwa se kugereranya bizagaragaza ko uyu mukino usa n'umukino wavugiweho daliri uwo mukino nawe uzabujijwe tufate urugero tumaze kubona ko inyuma y'imana yabujije rodo ubwo ahangaha linjiramo na shataranja abamenyi binjizamo n'uyu mukino wa kizi kizi ni umukino ufite utuntu duhagaze abantu bagenda bimura bashyira aho bashaka gushyira hakinjiramo umukino w'amakarita umukino w'amakarita uba uriho amashusho y'abantu ni n'iki ishusho zifite roho niki iki nawo ukinjiramo hakinjiramo umukino w'igisoro igisoro nawo winjiramo n'indi mikino yose abantu baterura bashyira hasi nayo yinjiramo kuri ziriya dalire ebyiri tubonye icya gatatu shekharavuga ati makana fihi kamara ngo ni umukino uwo ari we wese uba urimo kubetinga cyangwa se urusimbi cyangwa se uganisha ku rusimbi icya kane haravuga ati makana yasuduwa nirwajibu ni umukino uwo ariwo wose watuma hari ikintu imana yategetse abantu batubahiriza nk'isora afurikari n'ibindi icya gatanu haravuga ati ma awukarali adawutabali rdaw ni umukino uwo ariwo wose utuma abantu bagirana urwango no gutukana no kurwana no gusuzugurana no kuvumana ubu ngubu wabaye Haramu ubu rero muri aya bifashishije bavuga kuri iki kintu urajya kureba muri suratul maida aya ya mirongo icyenda kugeza kuri mirongo icyenda na rimwe allaha suhanahu wa taala yaravuze ngo يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون غي من أبي مي الله سبحانه وتعالى تمبدو كورين زوغا نورو سيمبي نو كوراغوزا نو كوراغورا نغني ميان دمو بكوغا شيطان wenda mwagera ku nsinzi aho aravuga ati ikikwereka ko iyi mikino nk'uko sheke bunzayinini yavuze rero bafite iyi mikino mu byatumye iba haramu ri anazari kamima yuriha awu yuri hi anzikiri rahita aragariba ngwino ko iyi mikino ituma umuntu abura uburyohe bwo gukora avukari kuko abashishikaye mu bwenge bwe

ubu yagaragaje muri aya yuko sheitani kimuhangayikishije kimushishikaje ni uko azana urwango hagati yanyu n'ubugome mukoresheje inzoga cyangwa se urusimbi n'ikindi kimuhangayikishije kimushimisha ni uko abashyiriraho inzitizi ababangamira mu kwibuka gukora afurikari abazanira ibintu byinshi bituma gukora afurikari bibabangamira abazanira ibintu byinshi bituma gukora iswana bibabangamira

abana banyu urubyaro rwanya imitungo yanyu ntikagituma eee ibabangamira mu gukora afurikari niba yerekanye ko urubyaro n'imitungo bitagomba kubangamira umuntu mu gukora afurikari mabi ibintu by'imikino kubibuza rero alani mbabi awuri agomba kubibuza kapisi ubwo rero ikindi abamenyi berekanye muri kino kintu ni uko harimo ikintu cyitwa reana arai bahaza you are irarikimara iwuri harifu ka vibani wa tariki sara ni uko iyi mikino akenshi na kenshi nubwo wakwigengesera ngo woweho ngo ntabwo ukine urusimbi ariko niyo abaziteguye urusimbi berekana ko abantu bagomba kubanza bayikina kugira ngo barukine ni ugutera inzuzu ni kujugunya utuntu rero iyo bikora uvuga ngo ntukine urusimbi harabwo uri kwigisha ko bazazikiniraho urusimbi ikindi bamenye berekanye yuko ni uko bituma abantu batukana akavugana nabi agasuzugurana kubera iyi mikino inshaka ruhayiri rahama yahaduha urasi hano wataharashe surayimana yabuze yuko ngo ikintu giteye no muri bino bintu nuko bino bintu byaje no kwica imico y'abana b'abakobwa aho usanga abana b'abakobwa base batabitayeho bakabarekera ngo bakine bino bintu utwana tw'uduhungu ugasanga umwana ntaso ntakigira umwana yaratinyutse umwana agiye kubicyara kubera bino bintu by'imikino nkavuga rero